sakumi n'ebyiri nibwo abayobozi bamwe na bamwe bari batangiye kugera hariya mu nzove eee saa kumi n'ebyiri za mu gitondo itangazamakuru urya riri ari ryinshi rirangajwe imbere na kari keza rwose yari yahageze saa kumi n'ebyiri n'iminota nk'itanu niko yambwiye twahavanye saa mbiri saa mbiri ni saa kumi n'ebyiri n'igice gutyo ikintu cyari cyabaye inama iri butangire saa mbiri itangira saa mm. sa tatu n'igice gutyo kubera uh, gukererwa kwa bamwe mubayobozi bayobozi n'abatumirwa na oruganizasiyo mm. yabereye ntabwo yabereye hariya mu nzu ku kibuga neza yabereye ahubwo ku biro bya sikoro ruguru hariyo mm. um, mm. buriya hariyo habayo sare nini kurusha iyo mu nzu ve mu nzu burya ni bicara handi mu bintu birangwa bidasobanutse cyane mm. hanyuma ubwo icyabaye abayobozi baricaye basasa inzobe barabanza baraganira ntawaje atahanyweye bureke kuko ntawe bahanywereye urumva baricara baraganira abasaza baraza nta muntu utari uhari twemerewe kujyamo ariko saa cyenda niyo mpamvu abanyamakuru aba kaderezi nge ngezo nka saa kumi z'umugoroba insangabareyo barumiza urwagwa rwinshi rwose babafana bibereye hanze bari kurikokereza barutegereje nyine bari gufana inteko rusange ubuvuzi rero ari bwatsi nk'uno amacu ahari rwarutabura nturumva harwarutabura basinze kibaza igihe bahererwamo kikiyoberwa reka tumetse ya burutuzi iwe urumva ndetse najya muri interineti yo gufana igihe kiragera ngo abaraza aratubwira ati itangazamakuru noneho muremerewe n'aka kantu niho nagakuye urumva itangazamakuru muremerewe ubwo icyo gihe ariko inama yari irangiye turagenda tuganira n'abayobozi birarangira badusezerera ntuhageje urupaka kunywa abandi barataha abandi tujya muri ya nzu abandi barataha cyane ko hari hari kuvwa n'akavura nijoro ntago cyane n'ayo ndi gusetsa ba mukire witwa inosaga sa bato uyobora agafurashe cyero uyiberaho bita kentake yaray'insengeri nziza nziza rwose urumva yego hanyuma rero saa tatu z’igitondo inama ngo manje utagutanga inama itangira abayobozi baraza baritereka baricara bavuga bati nga dusasa inzobe muri siporo yagombaga gutora ibyiciro bitatu icyiciro cyo cy'ukwezi k'ikirenga icya efuse zisanzwe ndetse na kampani ibyiciro bitatu abantu batigeze basobanukirwa neza byabafashe umwanya kampani ni iy'ubucuruzi aho umuvunyi ubu tubungubu noneho turi muri purayisi konferensi aho tubuga ati amafaranga ni yo siporo twajyaga dushyiramo yari ameze nka isukari nk'icyayi isukari nk'icyayi umenya aho igiteza si ubumva icyayi kiryohere gusa uracyumva ko kiryoshye ariko ntabwo umenya aho ugiye kubona iyo mm. nuno g yume mm -mm. mm. ati amafaranga tatanga muri eyon sporti nk'isukari mucyayi mafaranga wikuragamo ugatanga mm. muri sport aho reyon mm. siporo ugahitaaisukari mu cyayi uburyo nayouketse niba keke niba rezilita baraziyungubiza bakumva uburyo bibazo bw'amafaranga njyeye nabundi keke bavuga ngo ni nko gufata bomba twamubajije ntago yakora uko yamera kose ntibabasukamije ntamwaze perezida atamadeni bimeze bite atubwira ati sada tikipe sada nayiguse igiye ifite amafaranga agare atubwira ati wayisigiye ifite ibihumbi amajana abiri na mirongo itandatu igihe ikintu cy'amafaranga y'u rwanda uwarindi ari polo umuvunyi siko nayo igusigiye nta madeni nta madeni niko umuvunyi ayisize kandi isi ngo ese sa dati yabihakana saa sita na buri nkubwire ibye ni amayeri amadeni mwumva yavaga ejo bundi twayifashe irimo aho ngaho hariyavuga amajana ane na mirongo itatu n'esheshatu ahita yisetsa kandi ari abajura ushinzwe kuba wakomerekejwe rero cyane rero ijana cyane aba ari iye n'ubu ngubu ni byo cyabarya n'ibigaragaza rero ubundi gukosereza ahantu kuhikosorera birafasha kuko tuwaguhererereza kuri utu miti byo kugira ngo ikipe iterere ikipe itereye mu tangire bushe hari ukuntu uvuga ngo reka manze nve mu madeni ntangire bushe ntangire mu rwunguku cyane ko bariya ari abacuruzi arya rero siporo yabaye ishorawunguke he nishorawunguke ubungubu ntibunyareho icyo atangaza aravuga ati ubungubu ntabwo akiri nk'isukari mu cyayi atatu ubungubu ni ukujya nshuro mvuga ati abana banjye urumva buretse gatoya abana banjye bazankomokaho ifaranga ushyize muri rino siporo imigabane yanjye nabo yazabatunga hasi iyo bashaka izindi bizinesi baje gushoramo amafaranga kugira ngo bavuge ko abana babo rero siporo ari wo mwishingizi w'imiryango yabo mbese abagura mu isoko ry'imari n'imigabane wakwanga kujya biterwa n'aho ushaka kugurira icyo kintu rero hari abashora muri za burarirwa hari abashobora muri muri za beka nta bafora muri muri mtn famiri guraza ni cyo yakoze maniyu ibyo ngibyo bimeze nko kuvuga ngo reka nshore haranunguke ariko ikipe ntigire ibyo igeraho wapfa na ba maniyu banyotewe insinzi hano rero nkuko maniyu ubwayo ntigikeneye niba ayibona ibikombe kuva sales fabasoni yagenda za bibiri na cumi na kabiri na gatatu maniyu ntabwo yabona ikigo cya shampiyona usibye na kayiro parike yajoboyemo kubwamura ubundi bikombe by'iburayi nabyo biragoye ariko maniyu iyo babara amakipe akize ayinjije ku ma ku ma tivi kugurisha ibintu bitandukanye ikamuzabizwa nyinshi cyane ariko ugasanga icyo tuyizo nka maniyu ubucuruzi irinjiza ariko icyo tuyiziho cy'umupira ecikopo ecikombe ecikombe ubwo na na ndumva afitemo akantu kwa koko niba ari urwunguko batangiye kuvuga bati umwana wanjye zamere gutya ashobora kuza aho kugira ngo nzi ngo nzakene nkeneye na rero siporo ndumva reka dukizanye azahikizikiza ubwo niba yabuze niba yabuze bati nabonye avuga ngo abariro twari dufite inyota twari tunyotewe n'iryo jambo akoresheje kugaruka ku kibuga twari tunyotewe iki ni izi rero kuko kunyoterwa atarukuhuza bavuga bati reyo siporo iri ntabwo ari ukwinzara ni izi reka atarukuhuza ati tunyotewe kuza ngo tuyishoremo ibyacu byunguke tugire agaciro tuyigirane tuyishore imbere ibyacu byavanse nkuko juvenal washobora kugenda ngo muri banki runaka kavuga ati ako shiramanuki paki yo vuba

inote ya bibiri mirongo itatu ni uko muri kapito maketi bavugiye nta kumpagane mugiye kugurisha kampani imbuto nka kumenyesha ko imigabane izagurwa ari mirongo ine n'icyenda ugahita uba umunyamuryango direkite cyangwa tujya muri bodi imigabane yemerewe kugurishwa muri rero siporo ni mirongo ine n'icyenda mirongo itanu na rimwe siporo ni iya rubanda mirongo itanu na rimwe niba asigaye kugira ngo hatazagira n'umuntu uzakavanguyeho siporo ni yanjye ndayitiri mirongo itanu nari rimwe nabizwi ngo si nkeya woweya ni ko za bayani ziba zibayeho buriya ni itanu rimwe bavuga bati winwigiriza leta tukubwira ati imigabane tukwishyure ni umunani icyenda ni umunani icyenda yaganze itanu rimwe bigenza bite biragoye ntibibaho kandi kandi iyo mwaba mwifite ijana ku ijana abafana bayishatse bayibaga cyane batiteye ko mwifite ijana cyane rwose ko niba mama muntu uzi niba mama bamukorera urumva akavatiriye migani mirongo ine n'icyenda rero uzajya ubari afite myinshi ntuzajya muri shora wunguke uzajya uhunguka ubona menshi muri siporo bagiye kuyikamuriramo ubonako kuyikamurira mu kuyikamu bayikamure iyo isange nta kintu ifite nyamara bo yarabakije sinavuga ngo yabuze ubwenge ariko bwa bwenge rero atabashije gukoresha juvenal asubiza cya kibazo imusanzu twakibajije tabe igikombe cya shampiyona urabishaka byombi icyo muhuru ni cya champiyona atikiriye asubizanya ubwe

noneze shampiyona aravuga ngo uge na kinye n'amakipe ari mu ikipe imwe bitwaye foreniwani cyane ndi umuntu kandi abanyarwanda mu kinyarwanda cyiza aravuga ati babiri bishumwe none nishwe na bane urumva bari banshyizeho bane mvu ukuntu bimeze agisubizanya ubwoba ubushishozi ubwoba mvu ukuntu yavuze mu rwanda nityo mu rwanda mvu ukuntu biba bimeze mu bikoni muhagura murabinyize ngo munga abagore ntabantu ntabantu aha ji byawe ni umupfaminisite asindiwe ariko ni umuntu <laughs> urumva hmm. ubwo rero aratangaza aauga ati mu rwanda shampiyoni kinwa n'amakipe buri eh, eh, kipe yose yes. ubuhanga bwinshi buri kipe yose iza ihatanira ku gitwaraumva nyine ntabwo ndasoza atariko turizeza aba ko muri abo cumi batandatu b'abakandida tugomba kuba turi favore kurusha abandi tugomba ati rero ubwo igikombe tugomba kugitwara kuko abo cumi na batanu basigaye tugomba kubarusha ebwoba kurenza uko agiye nakumva ko mu ubwenge kuko iyouri perezida pe, ngabo iyo uri kamanda w'ingabo ziaguuugua arik na unamutsine neza uranamupinga cykumupinga mvugakujya mu kibuga mugahangana uba nkwereke sibyo ariko kujya mwitangazama kuka ngo amakipe yose adarakomeye haiameze nko kupiganan ko umupira atari intababimeze a arestori numbize y'ingabo z'u rwanda zishra kugukubita neza ngoziza saa kumi zz'igitodozikoeje muri cyagihugu kimisozi gihugu basirikare bacyo go bieeei nyinshi bamaze kuiira baravugira tugaagaa neza kumaa mu gitondo ati tukasaa tureban barahengeaakba umuntu yiraeyihwekereye bbadukubita baratubaza iki ati mutureke mugeuza sa mbiri tubyutse tumaze gufata ka breakfast duhangane ntawe bitane umusirikare abasinzi yazanye ababwira ati ntago bishoboka ati ndageze saa kumi umusinzi ntawe bitane no muri isilari na palestine kera kubera isilari hari igihe igira iby'imizirizo wa kera byo muri biriya hari umunsi igira aminsi igira yo kwiriza bibuka kwa kundi babajwe ngo bajye mu gihugu cy'isezerano ubwo bari mu ntambara rero na palestine ubundi palestine isanzwe yubaha ayo kavuga ati twebwe iyo bageze muri cya gihe cyo kwiriza turabyubaha umuyobozi umwe araravuga ati aha ni ho tubafatira iyo abirije ntibarwana maze ngo abirije undi aravuga ati atake ya duwi mu kubitanye n'amasengesho menshi cyane afite imbaraga nke adafata n'intwa arabakubita ati oruva natwe rero duhe ngo abahungu babikabye kujya guhangana n'uwanyweye ibyeri uwo anyweye ibyeri akinywegera nta kibazo kuma tugahangana tureba twasindutse

aerse imikino ibiri rayinanye naetesengany na vizio ai niyo manota muirushamwrusha atatu inz eek aandaubasaa kubayatsinze zosezose mukiuobiyeumubwo rero mu matorutbimeze bite rero turicayemo babicayemo muravuga muti abareye uko nabitekereje muravuga muti uko twese tungana twese twariyoboye tufite inzara n'inyota yo kuyobora aho ngwino tudahimba imyanya ziraza kubyara amahari ntaguhimba ruriya rwego twarubashije gusaranganya twarubashije muvunyi twariyobwira ati uru rwego rwemewe rwemewe na arajibi

yarebya yavuga iti urwo rwaho isuka itaruyobora ni na rubaho pe perezida w'ikirenga nataba ariko iravuga iti kubera ko turi benshi kandi twese tubona tunyote ubuyobozi inzego zishoboka n'izidashoboka turazihinga ubu bashobora no guhita bavuga ati perezida w'abanyamakuru bobo babona wowe ngabo wasiri faustin m ukomeje kubirwaniramo kavuga ati dushyireho na komite y'abanyamakuru perezida bobo tuwenti furo viz perezida faustin umubitsi wasili musemagi robine kugira ngo ibintu byanguhange bose babone ko ari abategetsi kugira ngo bumve ko ibintu byose byari byiza rero turicaye nako baricaye bicaye ariko natwe amatoroshi n'amamesaje kujya yisukiranye hanzeho tubwira bimeze bityo imvune izamenshi sadaaati abaza atareko iyi rero byennyigarutsemo nkayiyobora byaba twariye nkubwo nyibwira muri iyo segima y'igiho gakeya ukuntu mwagiye mutabipanze mutazi ngo abayobora ni ababa byari bavuga ngo ibintu byari biri fikisite ishwi nta gihindutse ntagiye kuba umuyobozi wa jenoside eeeh muhimane ati kitse ubundi bweme bwenda n'inzi ngo mwagiye mwabyina ntimuvugamuke twebwe tugiye kurangiza umuhango wo kubatangaza rero buri wese yagiye mu mutima wavuga ati seyemwa seyemwa sadati aragira ati zadati buriya afite ukuntu aba bantu bo mu mafani kerebe urumva si nakubwiye ko ari nka afurika ni abantu be cyane ni umutawuneri tawuneri hatari mu cyo yange zadati aba bantu bo mu mafani kerebe nimba mba afite umuperezida uri bujyeho turahangana ruva ubwo abasaza bavangoma fani kerebe babona hari ukuntu uba uri ahantu ukabona ikintu ukakibonamo ikintu ukakibonamo imbere ukabona ikintu hari nk'ukuntu ufite kubura inkantu bose adahari n'iyahari ntitware yacu ntago ibimeze kimwe harimo umuntu yaza diregite witinde hano ku kazi akazu akibona kuriya gatavuga ati the bose arahari k'intu ntahari ehh go pe muvingi ariko umuntu yabona ari konsantere akavuga ati muri ofisi ari muntu atarinze kubona muri parikingi uri kubyumva nange kandi ukuntu yinjiramo hano nyibonye muri parikingi iyo ubonye mo modoka uhita ugenda gake umunsi byahereza gutya benji amarayirukanka yasohotse nde haranyumva ndi muri sitidiyo nzu nawe cyane ntatemwira ati komeze uze nageze muri abantu bitabunganira ngo noneho nemerere gutambara abarangiye imisatsi ngo ngomba komeze usa eee muri rebero naho hari imisatsi yacagamo abantu bari kuganira bajugura twavuga ati byanze ikunze wabona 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 miriye ihari ukuntu umujujuro uhari duvuga ati ati dore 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 bwa rero siporo butabagaho eee butabagaho bwa ndi bwa deseri na salade nakubwira yego umuyobozi w'ikirenga nakubwiye ko ari umuntu noneho uri overal mwenyewe ubikuriye byose nakwita nyir'ibintu nyir'ibintu nyan'icyubahiro eee mode widu noneho waba uza nko muri stade bakavuga ati uyu niwe dada w'ikipe perezida w'ikipe abahangana n'abafana

ni icya mbere ariko kikabanzizwa no kuba uri umukire navuga bati iyo siporo izagita rimwe na rimwe ishobora nko kugobokwa n'umuntu runaka muri siporo se si mu byo ko nta muntu ushobora kuba urimo uje ubukire muvunyi muhari bose niba hari akabatazwi mu bazwi wenda wapfa kumujyanya na ruhamyambuga ariko ura ruhamyambuga abanza afite amakwaca eee ari ikwaca gusa ariko Paul Paul niba aze kane abareba baramukunda kavuga ati rero tumugize uw'ikirenga cyane ko n'abariya n'abariya abandi bari kuba bafatanyije bari kuvuga ati uw'ikirenga n'ubundi apfa kubatari w'ikipe ntabwo nta nubwo twabihangana nka sa date ushobora gutavuga ati n'ubundi harasi ntakirekoni kugira kose reka nsigaye ku ikipe urumva ntamuturije no kurinde muri noneho mu w'ikirenga rero buri asa ni umujyanama mu kirenga ntabwo ari umujyanama murefuse muri efuse navuga ko ari nka bamateri muri efuse muri efuse ubundi ntihandi ni nkuko se byaba bimeze bite tubigeranye nko muri shampiyona yacu hano mu rwanda mbivuga ko muvunyi yavuze ngo hari ikipe ngo duhanganira shampiyona iyo irangaye turayikiba nabivuze urabyibuka ko yabivuze muri efuse rero bimeze bite efuse imeze nka reyo muri shampiyona y'u rwanda

vuga ngo tadeyo aho bitandukanye ye tadeyo nagomba kugira ngo agomba k'umupambe wa nyir'icyubahiro uzi kugira ngo ibintu bikunde neza nuko buriya tadeyo agomba kujya kubanza kuvunyisha kwa muvunyi bigahabwa umurongo nawe ntego hanyuma icyifuzo kandi ikintu gihari icyifuzo mu muvunyi kikaba itegeko yego uri perezida w'ikipe noneho rero umuvunyi agakwiye kuba agendana inkoni

ntabwo babikura kumutoramo byihorera ibyo ni bya bindi ngo bya ferapure duhane intoki rwse zo birwa mu ijurindika ngo niba wazanye ibyo byose byo kuvuga ngo ntibisambe urumva ubwo rero inama irabaha muvunyi muvungibwa wamaze kumutora ku ijana ako akazi karisa gatangira diregiti tugiye muri efusi ahita yiyobora inama aha yabwiye gacinya yari ati ibintu bya reyo mwahareta nkajya muri bodi nange ubwo yahitamo ubwatsi mvuze ngo iki mvutse muri efusi jya kuba umujyanama gutegura ati iki yari ati gace ibintu biroroshye ndashaka igikombe ayo magambo nkubwiye nyine ni ayo nyayo nyine ayo ndi kukubwira wejidi ngiye bopu ni amagambo muvunyi yabwiye gatinya ndashaka ati ntabwo kana nawe ngo ni ngo ni physique tego ntabwo waza muri board utigira kibamba ndagushaka muri FC kandi ndashaka igikombe kana nawe ngo no mu préparateur ngo yaba mécanique yaba physique komba zose ngo burango no mu préparateur gacinye no no gacinye ati kamworereza kazi nta nubwo vice president mu mujyanama uburi hafi y'ikipe eh eh kandi igice cyo gikombe ndagishaka

ariko bo uzanwe n'umuntu runaka wenda njye nawe twashwanye bakatwunga ntiyo ujyira bindi byabafata kumva futa numvaga ngo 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 burutse imero dine burutse imero dune niba safi ngo wadutumije ngo ku kabari runaka ngo aratwunga ngo twava n'ubundi inzoga tuzimenye ibintu mwamutatu twitekerereje birangira n'ubundi muvuze muti iki gitekerezo ntabwo cyari cyacu badufashe ku ngufu nicyo mfitiye bwoba cyo kuvuga tuti nk'abafana cyangwa se nk'aba nk'abakunzi b’umupira w'amaguru abusesengura n'abawuvuga tuvuga tuti ubu ngubu ntibishoboka ko rero siporo ubuyobozi buzaza bugashaka kugira ngo abafana baririmbe uruhande rumwe abandi bavuga ati twe twaburijwemo kandi natwe muri ya rero siporo yava nsabwa kugira ngo inatore twarimwo bagatangira ku ibihe byiza cyane ni urwagasawa siporo siporo tuwenti foru reji dosi ngo tubonane ku isaha isa ebyiri tumaze kumenya niba arutivi cisho mashu toyi gatanu kuri gatanu kuko rero mukurikira ibiganiro byacu skovya fashoni shopu noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri rwanda reveni hari akarenge kanditsemo skovya fashoni shopu muri ya nyubako ya mike muri mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura urabibona harimo nomero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo skovya fashoni ugakurikire karakuviramo mu iduka ngo pi

ku bindi bisobanuro uhamagara kuri zeru karindwi mirongo icyenda na kane magana abiri mirongo inani magana ane mirongo ine na gatatu cyangwa se zeru karindwi umunani mirongo ine na gatanu makumyabiri n'umunani zeru mirongo inani na kane sikovu ya fashoni shopu sitari wivu awuzi